Isengesho ryo kwiyegurira Nyagasani Yezu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Yezu Kristu Mukiza wanjye, Mwami wanjye kandi Mana yanjye kandi uri byose kuri njye, waducunguye witanga ku musaraba, kandi utsinde imbaraga n'ububasha bya shitani. Ndagusabye ngo unkize roho mbi zose zaba zindiho n'ingaruka zose za Sekibi. Ndabigusabye mu izina ryawe, ndabigusabye kubera ibikomere byawe, ndabigusabye kubera umusaraba wawe, ndabigusabye mbinyujije ku mubyeyi Bikira Mariya, ngo amaraso n'amazi byavubutse mu rubavu rwawe bimanukireho kugira ngo bimpanagure, binyeze, bintandukanye na shitani, bimbohore, binkize. Amina. Iri sengesho narikuye mu gitabo cyo kubohoka ku ngoyi za Sekibi no gukizwa indwara z'amashitani. Nimugire amahoro.